Le Saint-Esprit qui met la parole de Dieu en action. Uwo mwuka wera adusobanurira neza ijambo ry'Imana tukaryumva neza ngo turisobanurire abandi, kandi iryo jambo akarishyira mu bikorwa tukaryumva tukaryumvira tukagira n'izo mbaraga. Haleluya. Natwe rero iyo umuntu afite ubwo butumwa buvuye ku Mana, hari ibisabwa mbere. Igisabwa mbere ni umuhamagaro uturuka ku mwami wacu Yesu Kristo. Ntiwihamagare, yaguhamagaye rero aguha ibyangombwa byose ngo agukoreshe. Icyambere cy'ibyangombwa aguha umwuka wera, ugira izo mbaraga zo kubwiriza ushize amanga. Uwo mwuka wera agusobanurira ijambo ry'Imana, agusobanurira ijambo ry'Imana uryumve neza. Uwo mwuka wera aherekeze iryo jambo ry'Imana, abakristo baryakire. Haleluya. Nta teolojiya twebwe tugira, nta teolojiya. Teolojiya ni iki? Ni inyigisho z'abantu mu iyobokamana. Inyigisho z'abantu mu iyobokamana biri hanze yo gushaka kw'Imana. Icyo cyigisho cya mbere twabonye rero ku itariki 30 ko umuhamya nyakuri ari umwuka wera uturimo. Iki ni cyo gisubizo umuntu yakwibaza ko tumaze imyaka 2, 3, 4 abakristo bagiye hehe, baza bakamara umwaka wose bumva iri jambo bakagenda. Nuko batageze ku ntambwe yo kwakira umwuka wera. No kubita abakristo ntabwo ari byiza, yuko umukristo n'ufite Kristo muri we. Uwo Kristo ni umwuka wera, ntabwo ari abakristo. Ni abaza aha ngaha gusa, ni nk'abashyitsi, ni abavumbi baza kuvumba ijambo ry'Imana, ariko ntabwo ari abakristo. Iryo jambo ryakoreshejwe ubwa mbere mu byakozwe n'intumwa igice cya 11 umurongo wa 26, Antiyokiya. Umurwa wa kabiri ukomeye, Yerusalemu umurwa wa mbere aho mbese hari abakristo benshi n'intumwa. Antiyokiya umurwa wa kabiri. Abantu babona abo bantu bakurikira inyigisho za Kristo, imyifatire yabo, ubuzima bwabo, imyitwarire yabo, ibikorwa byabo, ati muri aba bakristo, abantu ba Kristo bafite ijambo rya Kristo, bafite imyifatire ya Kristo, bafite ibikorwa bya Kristo, ati ngaha abakristo. N'abapagani batanze iryo zina, n'abapagani batanze iryo zina. Abakristo, abantu ba Kristo. Kristo nawe muri Marko 9:41, Marko 9:41, Kristo aravuga ati uzabaha agacuma k'amazi akonje kuko muri abakristo, kuko muri abantu ba Kristo, kuko muri abakristo azabona ingororano ye. Uzabagirira imbabazi akabaha agacuma k'amazi akonje kuko muri abakristo.
uwo ni kristo wenyine ubivuga, ni yesu kristo ubivuga kiri kuri iyi si. Haleluya, iri jambo ni ryiza cyane. Tujya mu kibwiriza cya kabiri cyo gutanga ubuhamya. Igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama, the Lamb's Book of Life. Yeah. Igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Ntabwo ari ubugingo bwe, ni ubugingo bwacu. Bisobanure neza, Imana ntabwo ikeneye kwandika. Imana ntabwo igira amakaramu na za registre n'ibindi bindi. Ni nko gushushanya igitabo cy'ubugingo. Imana iratuzi twese. Igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Umwana w'intama ni Yesu Kristo. Ngifite mu Gifaransa. Twumve icyo umuhanuzi atubwira ku ngingo ya mbere. Ni iki gifite agaciro mu buzima bwacu bwose? Haleluya. Mbere yo gusoma ibika, umuntu abitekerejeho, ni iki gifite agaciro? Aravuga ati ni amafaranga. Amafaranga menshi. Ifite amafaranga menshi ugira ibintu byinshi. Ibibazo byose bikemura. Ndakavuga ati ni imitungo. Nicyo kimwe, imitungo n'amazu, imitungo ni nk'imodoka, imitungo n'amapariseri. Ariko amafaranga yo ni cash. Amafaranga ni cash. Ndakavuga ati ni ukwamamara. Ukwamamara. Mu bya politike, mu bya muzika, mu bya football, mu by'ubuzima bwo hanze. Bakakuvuga cyane ku maradiyo n'amateleviziyo. Hari ibintu byinshi abantu basubiza. Ariko umuntu aravuga ati dutekereze neza. Ikintu gifite agaciro ni ikihe? Ni ikihe? Turebe n'abantu bafite amafaranga. Wagira amafaranga ugatanga amafaranga ntupfe. Abose bayafite ntibapfa bakayasiga, niyo mitungo yose bakayisiga. Bajyana nayo. Niyo mitungo yabo. Ushaka inzu wayibona, ugashaka iya kabiri, ugashaka iya gatatu, ugashaka iya kane. Iyo upfuye ujyana nabyo. Iyo mitungo y'amafaranga ujyana nabyo. No kwamamara, uri gihangange muri football, uri gihangange muri politike. Igihe cyawe kiragera, Imana ikagukura kuri iyi si. Imana ikagukura kuri iyi si. Tubitekerezeho bashiki banjye, bene data, tubitekerezeho. Turabona igisubizo mu ngingo ya kabiri. Igisubizo, la réponse. Dans le deuxième point. Ngo turi ku ngingo ya mbere. Reka dusome ibika bimwe, igika cya 8. Igika cya 8. Twumve icyo umuhanuzi avuga. Qu'est-ce qu'une valeur? Qu'est-ce qu'une valeur? Agaciro ni iki? Umuhanuzi ati tubitekerezeho. Est-ce l'argent? Est-ce la popularité? Qu'est-ce qu'une valeur?
twumva aha ngaha ku muhanuzi abivuga. À quoi, qu'est-ce que donc une valeur de toute façon, à quoi cela vous profitera-t-il au moment où il y aura une lutte dans votre gorge et que le médecin verra votre épaule faiblir? À quoi servira tout l'argent? uri kwa muganga gusangamo indwara idakira ikomeye cyane, ayo mafaranga yawe yakumarira iki? Et c'est la popularité. Et c'est la popularité. Alléluia. Icyo ni igika cya 12, igika cya 14, agace ka mbere, igika cya 14, agace ka mbere. Le bonheur ne consiste pas dans les biens de ce monde. Ya umunezero ntabwo mbese ujyana mbese n'ibintu by'isi. Le bonheur consiste dans les choses éternelles. C'est ce qui nous rend heureux dans nos âmes. C'est ce qui nous rend heureux dans nos âmes. Mu ndimi z'amahanga hari amagambo abiri, hari plaisir na bonheur. Pleasure and happiness. Hari nk'ibintu byo kwishimisha by'umubiri, ariko hakaba n'umunezero. Ibintu iby'umubiri, nk'umuntu ukunda inzoga, yayinyoye amererwa neza. Ufata itabi, yabonye itabi akaritumura amererwa neza koko. Ariko n'iby'umubiri uwo ntabwo ari umunezero, no gushimisha irari ryacu, irari ry'umubiri wacu. Naho iby'umunezero ni ibijyanye n'ubugingo bwacu. Umunywi w'itabi azi ko itabi ritera kanseri, nta muntu utabizi, ariko abo mu cyaro byaramunaniye ngo arireke. Unywa itabi asesagura amafaranga, arabizi neza agapfusha amafaranga ubusa. Yagura amacupa y'inzoga agasinyira hehe muri za kabari, agenda asinya. Umutima nama ukamucira urubanza uti ayo mafaranga urayapfusha ubusa, no mu rugo nta mafunguro ahari. Umutima nama ukamurya bikamurusha imbaraga, kabura uko agira. Umutima nama ukamucira urubanza ko ibyo akora atari byo. Abasambanyi nabo nuko. Iyo babikoze batinya na sida, bagatinya kwanduza abagore babo, bakagira bate, bagatinya bagatitira. Umutima nama ukabacira urubanza, ariko ni imbata za Satani. Umunezero rero no kugira umutima nama utagucira urubanza, ukagira amahoro y'imbere mu mutima, amahoro ya buri teka. Amahoro akuri mu gihe cyose, niyo wateshukwa ugasitara ku ijambo rimwe, niyo wasitara ku ijambo rimwe, ukumva ubuze amahoro, ukumva uhatiwe ngo bitunganye vuba. Ntugire n'isoni zo gusaba umukozi imbabazi, ari wo mu rugo, ari umukozi mukorana. Ntugire n'isoni, ukumva ufite ubutwari n'imbaraga umusaba imbabazi.
ngo ya mahoro yawe akugarukemo. Yuko kubura amahoro kukakurusha imbaraga, kukakurusha imbaraga cyane, ngo umunezero. Haleluya. Niki gifite agaciro? Number 2, twumva ikintu gifite agaciro kurusha ibindi bintu byose. Igifite agaciro ni ubugingo buzabana iteka n'Imana. Haleluya. Ngicyo kintu gifite agaciro ku muntu waremwe n'Imana ni ubugingo buzabana iteka n'Imana, umwami wacu Yesu Kristo. Niba aricyo kintu gifite agaciro rero, buri mwene data, buri mushiki wanjye agiharanire. Yuko igihe udafite ubwo bugingo buzabana iteka n'Imana, nta kuntu waba umutangabuhamya. Watanga iki? Hari ikibwiriza kiri imbere tuzabwiriza, ariko mwene data Joseph ari hariya yarakibwirije. Nzakibwiriza nanjye muri iyi minsi. Mugende muvuge, mugende muvuge. Mufite ubutumwa bwo kuvuga ngubu, mufite umwuka wera muri mwebwe. Mugende musimbuke muvuge, mugende muvuge. Mufite uwabatumye, mufite umuhanuzi wasobanuriye ubwo butumwa, mufite umwuka wera. Mumere nk'intumwa ku munsi wa Pentekote, mumere nk'intumwa ku munsi wa Pentekote. Mugende muvuge. Dufite icyo kuvuga. Naho abandi rero baravuga guswa, ntacyo bafite bavuga, baravuga guswa. Abandi nta muntu wabatumye, nta butumwa bafite, ntaki. Tugende tuvuge, ngo tuvuge neza, ariko tuba dufite umwuka wera uduha izo mbaraga. Cyakora muzahabwa imbaraga, umwuka wera nabamanukira, muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu, Yudaya, i Samariya, kugera ku mpera y'isi. Mugende muvuge, mufite umwuka wera. Nicyo intumwa zategereje ya minsi 10 n'amajoro 10 bari gusengana bashiki bacu, bategereje mu cyumba cyo hejuru aho bamwe bari bacumbitse ahantu hagari. Bose bajya aho ngaho barasenga, bategereje ikintu kimwe, umwuka wera. Ikintu cy'agaciro n'ubugingo buzabana iteka n'Imana. Anga turi ku ngingo ya kabiri, ingingo ya gatatu. Keep it. Ikintu cy'agaciro n'ubwo bugingo, iyo bufite, iyo maze kububona, ako kanya utekereza ku bandi batari babubona. Utekereza yuko wowe uruziga rwawe n'Imana rwarwuzuye, uba ufite umwuka wera muri wowe. Uwo mwuka wera agaragaza imbuto zawo zose, nta mbaraga ubishyizemo utabitekerejeho. Urukundo, amahoro, kwihangana, ingeso nziza, ubukirasi, byose bikabisohora, nta n'imbaraga ubishyizemo.
urwo ni uruziga rwa mbere. Uruziga rundi rwa kabiri, utekereza kuri bene so na bashiki bawe bakiriye agakiza, ukabasengera buri gihe, ndetse ubonye abafite intege nkeya ukagenda ukabasura, uti nabo reka mbafate mbese rwose urunana bakomeze, yuko twese turi umubiri umwe, umubiri wa Yesu Kristo, umwe n'urugingo rwa mugenzi we, umwe n'urugingo rwa mugenzi we. Reka tugende intambwe ku yindi, twe gusigana. Mu Abaroma igice cya 12 umurongo wa 4, Abaroma igice cya 12 umurongo wa 4, baravuga ati nyamara turi benshi ariko umwe n'urugingo rwa mugenzi we. Mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 12, urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 12, umurongo wa 13, ngo twese twabatirijwe mu mwuka umwe, umwuka wa Yesu Kristo, tugize umubiri umwe wa Kristo. Ndetse hepfo buhoro urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 12 umurongo wa 27, ngo umwe ngo n'urugingo rwa mugenzi we, ariko twese ngo turi umubiri umwe utagaragarira amaso wa Yesu Kristo. Urwo ni uruziga rwa kabiri, uruziga rwa kabiri, le deuxième cercle. Abo ngabo abasangiye agakiza nanjye, abakiriye message nanjye, ukagira iryo shyaka ryo kumenya amakuru yabo no gufasha abafite intege nkeya n'ababatijwe vuba, ngo tubiteho. Iyo umwana avutse bamwitaho cyane cyane uko agenda akura. No mu ijambo ry'Imana iyo umuntu avutse, ni inshingano zacu ngo tumwiteho agenda akura kugeza igihe azabonera umwuka wera. Uruziga rwa gatatu ni abatizera. Twebwe batizera ni abantu batakiriye ubutumwa bwa William Marion Branham. Cyangwa ababwakiriye bakabuvamwo, bagatandukira, bakabuvamwo, bagashinga amadoktrine yandi yose, amadoktrine twumva. Muri ubu butumwa nta doktrine ihari, ni ugusubiramwo, ni ugusoma. Ayo madoktrine ntari wayababwira, na Satani yinjiye muri message by'aba frankiste, bya Soto Santiago, by'abatoneri, by'ibiki kwa jina la Yesu. Abo ngabo rero abatizera bakiri mu madini, mbese abapagani, ngo dutere intambwe tubasange. Tubasangisha iki? Tubasangisha imbuto z'umwuka wera, ubuzima bwacu. Akaba ari abantu badufitiye icyizere kubera umwuka wera uturimo, bakatugira icyizere babona yuko hari itandukaniro ryacu nabo, hari itandukaniro ryacu nabo, bakaba babizi neza. Wamusanga wasenze wicishije bugufi, ugatanga ubuhamya yuko hari ubutumwa butegura umugeni wa Yesu Kristo, yuko hari Imana gusa imwe rurema, Imana rurema, le créateur rurema. Hari umubatizo umwe. Ati ye uti ngwino uzaze rwose ku cyumweru wumve ijambo ry'ubutumwa bwavuye ku Mana, ubutumwa bwavuye ku Mana.
budutegura ngo tubane n'Imana yacu iteka ryose. Utuzaze ibintu bibiri, ugatanga ubuhamya ukararika, ariko mbere yo gutanga ubuhamya no kurarika wisuzume kandi usenge, kubera icyubahiro ufite, kubera umwuka wera ukurimo bakugirira icyizere. Haleluya. Reka dukomeze icyo Imana izavuga. Igifite agaciro n'ubugingo buzabana iteka n'Imana. Niyo mpamvu Yesu wenyine yaravuze ati ntukiganyire ngo tuzarya iki, ngo tuzanywa iki. Aye, ati n'abapagani ibintu nabo barabikora. Ati ahubwo mushake ubwami bw'Imana n'ubukiranutsi bwabwo. Dushake iby'ubugingo bwacu. Iby'umubiri ni inyongera, ni inyongera. No mu isengesho ryacu rero abenshi dusenga gusa dushaka iby'umubiri. Intege nkeya ufite ntabwo uzereka Imana. Intege nkeya umuntu afite ntabwo azereka Imana. Intege nkeya, le faiblesse, ntabwo umuntu azereka Imana. Abaza gusenga nka rimwe mu byumweru nka bibiri, iri ni ifunguro ry'ubugingo bwacu. Haleluya. Reka twumve, nta mwanya ariko dusome ibika bikeya. Igika cya 35, igika cya 35, yumve icyo umuhanuzi avuga. Igika cya 35. Vous devez être parfait comme votre Père céleste. Vous devez être parfait comme votre Père céleste. Et vous ne pouvez pas l'être vous-même. Mais c'est en Christ que vous êtes parfait. Ni ukuvuga yuko nta muntu watungana nk'Imana adafite Kristo muri we. Niyo mpamvu iyo umuntu abatijwe mu mazi menshi, imyizerere yacu, amazi menshi ntabwo atanga agakiza. Iyo ubatijwe mu mazi menshi ubabarirwa ibyaha byawe, yuko ubatijwe mu izina rya Yesu Kristo wagupfiriye ku musaraba ngo agukize ibyaha kandi agucungure. Ijambo ry'Imana rishaka yuko ukomeza ukiyeza kugeza igihe Yesu Kristo azakubatirisha n'umwuka we. Alléluia. Vous ne pouvez pas compter sur vos bonnes œuvres seulement. Vous ne pouvez pas compter sur vos bonnes œuvres. Ou bien sur votre église. Mais vous devez compter sur les 100 versets du Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Igika cya 37, igika cya 40, twihute. Si dans votre cœur vous n'éprouvez pas pour Dieu un véritable amour authentique, venant du Saint-Esprit par la nouvelle naissance, votre foi est vaine. Il faut que ce soit une nouvelle naissance dans le cœur de chaque personne.
alors vous avez la vie éternelle. Vous ne pouvez jamais être séparés de Dieu. Umuhanuzi avuga ku mubatizo w'umwuka wera. Twabyizeho igihe kirekire. Le baptême du Saint-Esprit, umubatizo w'umwuka wera. Vous devez naître de nouveau. Iyo ubatijwe ni Yesu Kristo ari ku ntebe y'imbabazi, niwe ubatirije umwuka wera. Tubisoma ahantu habiri. Muri Matayo igice cya 3 umurongo wa 11. 3. Matayo igice cya 3 umurongo wa 11. Ahandi tubisoma ni mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 33. Yuko ari Yesu Kristo ubatirisha umwuka we yicaye ku ntebe y'imbabazi. Uwa nyuma uzabatirishwa umwuka we azaba ku ntebe y'imbabazi. Ibyakurikiraho ni urubanza. Ni ishyano rizagwahanga kuri iyi si, la tribulation. Ni ishyano rizagwahanga kuri iyi si. Bya byago byose birindwi biwe hanga kuri iyi si. Haleluya. Twumve ika cya 51. Ntitwakwishoboza kuba abakiranutsi tudafite umwuka wera. Ika cya 51 agace ka mbere. Twari twabivuze. Nous avons tous été baptisés dans un seul esprit pour former un seul corps et devenir membres de ce corps-là. Il ne s'agit pas donc de ce que j'ai fait, ni de ce que je suis, ni de ce que j'étais. Il s'agit de ce que Dieu a fait pour moi en Christ, en nous rendant parfaits avec notre sacrifice. Kuva ku busitani bwa Edeni igihe cya Adamu na Eva habaye gahunda yo kudukiza ibyaha no kuducungura. Ni gahunda y'Imana. Twicishe bugufi tuvye muri iyo gahunda. Ntabwo ari imbaraga zacu, ahubwo ni ubuntu butangaje bw'Umwami wacu Yesu Kristo, ariyo Mana nzima. Mwumva ahangaha bashaka kuvuga, ariko ahangaha turahavuga hepfo cyangwa ariko turahavuga hepfo. Ikibazo igifite agaciro rero ni ubugingo buzabana iteka n'Imana. Uko turangaha twese duharanire kugira ubwo bugingo buzabana iteka n'Imana. Reka duharanire kugira ubwo bugingo buzabana iteka n'Imana. Ku bashyitsi baje uyu munsi, umuntu yabona ate mbese ubwo bugingo? Yabona ate ubwo bugingo buzabana iteka n'Imana? Mwumve intambwe z'Imana. Tuzisoma ku munsi wa Pentekote.
kuza kumva ijambo ry'Imana ukaryumvira rikakunyura ugafata icyemezo. Baraje bo bonyine kumva ijambo ry'Imana ku munsi wa Pentekote. Ijambo ry'Imana ribwirijwe n'Umwuka Wera anyuriye muri Petero. Barumva baranyurwa, mu ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 37 agace ka nyuma baravuga bati bagabo bene data tugire dute. Nangaha y'abashyitsi baje n'abandi bandi batari babatizwa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo bagambukira kuri iyo ntambwe. Bene data ko twanyuzwe, tugire dute. Igisubizo kiri mu mirongo 2 n'iryo rembo. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 38 na 39. Mwumva igisubizo ari ryo rembo tugomba gutanga natwe nk'abatanga buhamya. Tugire dute ko tunyuzwe. Mwihane, buri muntu wese abatizwa mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, namwe muzahabwa impano y'Umwuka Wera. Yuko isezerano ni iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu. Uwo munsi babatije 3,000. Mwumva ukuntu intumwa zakoze akazi uwo munsi 3,000. Biranditswe umubare wabo. Niryo tsinda rya kabiri. Itsinda rya mbere ry'abizera bari hamwe bose mu cyumba cyo hejuru bari 120. Ibo ntabwo baciye mu mazi menshi. Ne sont pas passés. Ntabwo baciye mu mazi menshi. Baturutse mu cyumba cyo hejuru bagenda bikaraga n'imbaraga nyinshi cyane, abashungerezi baraza. Umwuka warabwiriza nyure muri Petero adushyiraho gahunda dukurikiza twese. Abakurikiza iri jambo ry'Imana, yuko hari ibindi bitabo bindi abantu bafite amadini hirya no hino, ariko abakurikiza ijambo ry'Imana iryo niryo rembo ry'agakiza. Murabyumvise abakitsi bahire, kuza kumva, kwizera kuzanwa no kumva iki atari amabwirwe, kumva ijambo ry'Imana ry'umwimerere. Kumva ijambo ry'Imana ry'umwimerere. Haleluya, authentique. Kuza kumva ijambo ry'Imana ry'umwimerere bigaragaza ubugingo buhoraho. Hanyuma ukihana, ukabatizwa mu mazi menshi mu izina rya Yesu Kristo, ukabarirwa ibyaha byawe, ukahabwa Umwuka Wera, ukaba uvuye mu bwami bwa Satani ugiye mu bwami bw'Imana. Nangaha rero ifite agaciro n'ubugingo buzabana iteka n'Imana, ariko tubishobozwa byose na Kristo, nkuko Abafilipo igice cya 4 umurongo wa 13 Paulo yabibwiye neza ati ibyo byose tubishobozwa na Kristo iyo umwakiriye niho usezera kuri iyi si burundu.
Philippiens 4:13. Abafilipo 4:13, tubishobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Haleluya. Tujya ku ngingo ya gatatu. Niyo ngingo ngira ngo tushyiramo imbaraga twumve. Tugira ishyaka ryo kuzana abantu kuri Kristo. Tugira ishyaka ryo kuzana abantu kuri Kristo. Ni inshingano umuntu ufite umwuka wera wese afite. Ikintu cya mbere no kwisuzuma, kuko niba ufite umwuka wera wisuzuma ute ureba niba ufite izo mbuto zose umwuka wera muri wowe. Kandi ukavuga uti abandi bambona nte, ndacyakora ibintu by'amanyanga, ndacyakora ibyo bintu by'amanyanga, ndacyatanga amarandevu ya fo n'utuntu duto. Umuntu akagutelefona, utanagutelefona uti nyuma ya saa sita. Iyo utabyanditse urabyibagirwa, ukabyira kabiri gatatu, ukagira isura yawe mbi yuko uri umubeshyi. Musubize kuri telefone uti uzongere umpipe, ubimusubizeho, uzongere umpipe, tume telefone encore. Murabyumvise? Uba ubyikuyeho ukabimusubizaho. Iyo ubyemeye byandike, nibwo bukiranutsi. N'utuntu duto ngutwo. Nyogosenge utuye hehe? I Nyamasheke. Nyogosenge ta tante maternelle, obye paternelle. Nyogosenge utuye hehe? Za Rutsiro, za Gishwati, za Nyamasheke. Ashakisha ukuntu yakugeraho, vugana nawe neza, icyo umwemereye ucyandike, uzagikora n'umutima mwiza. Utagishoboye uzamutelefone mbere, uzamusaba imbabazi yuko ikintu wamwemereye utagishoboye, ko usenga Imana ngo izagushoboze. Ukabimubwira mbere ya tariki itaraba. Ubwo nibwo bukiranutsi. Igihe abantu bakuzi rero batyo, niho watanga ubuhamya. Uzi yuko abantu bafite isura yawe nziza, ugatanga ubuhamya yuko hariho ubutumwa butegura umugeni uzabana Yesu Kristo, kandi ko turi mu gihe cy'amataha. Wabutanga rero ukararika abantu, ukababwira iminsi yacu yo gusenga ku wa kabiri saa 11, no ku wa kane, no ku cyumweru saa 4. Ukararika. Reka dusome ibika by'umuhanuzi. Dusome icyo umuhanuzi abivugaho, ndetse araza gutanga urugero. Igika cya 10, mwumve icyo umuhanuzi avuga. Mes frères, en Afrique, un seul petit garçon noir. Un seul petit garçon noir. Umwana mutoya w'imwirabura. Ou une prostituée de la rue de Louisville. Cyangwa se indaya ari ya Louisville. Une seule âme de sauver dans l'éternité. Ubugingo bumwe bukijijwe mu iteka. Lorsque cette étoile brillera, igihe nyenyeri murika, votre nom il sera taché. Izina ryawe rizaba rifatanye. Amina. Amen.
uvuze neza izina ryawe zaba rifatanye n'ubwo bugingo. Amen. Votre nom sera attaché Izina ryawe rizaba rifatanye n'ubwo bugingo. nko kuzirika. Votre nom sera attaché. Voilà votre valeur. Niyo munezero wawe. Niho gaciro Niyo kawe. gaciro kawe. Agaciro k'icyo gikorwa cy'agaciro ukoze Amen. cyo kuzana umuntu kuri Kristo. D'amener Il ne s'agit inama. pas du nombre de biens que vous possédez Ntago biterwa byinshi ufite. n'imitungo myinshi n'umutungo ufite. ufite. Il s'agit de ce que vous pouvez faire pour contribuer au salut des âmes pour Christ Jésus. Ni ahubwo biterwa n'ibyo n'umusaruro utanga kugira ngo ubugingo buze muri Kristo. Haleluya. Biterwa n'umusaruro utanga kugira ngo ubugingo buze kuri Kristo. Amen. Ngiki kintu cy'agaciro. C'est ce qui a de la valeur. Haleluya. Icyo ni igika cya 12a. Mais si je parviens à sauver une âme pour Christ, frère, Ningeraho nkakiza ubugingo bumwe muri Kristo, tant qu'il y aura une éternité, igihe cyose azaba iteka, la gloire de Dieu reposera sur cette âme. ubwiza bw'Imana buzaruhukira muri ubwo bugingo. Haleluya. Ntabwo ari ibintu by'amafaranga, umuhanuzi bisubiye mu by'amafaranga, by'icyubahiro, n'ibintu by'akantu gato by'ubuzima bw'isi, amafaranga, imitungo n'icyubahiro, ibintu by'akantu igihe gito. Mwumve agiye kuvuga ko badamu, Les femmes, umuhanuzi agiye kuvuga kuri bashiki bacu. nos sœurs, Chaque personne, buri muntu wese, vous les ménagères, mwebwe bamama bo mu rugo, les ménagères ni abadamu mbese badafite akazi, bakora akazi ko mu rugo. bamama bakora akazi ko mu rugo, Les ménagères, vous n'avez pas besoin d'être des prédicateurs. ntago musabwa kuba ababwiriza, Ntabwo bisaba kuba hano ngo muze ngo mubwirize. ntago musaba Faites quelque chose pour la gloire de Dieu. mugire icyo mukora ku bw'ubwami bw'Imana. Rappelez-vous, Mwibuke ce sont les choses éternelles qui durent à toujours. ni ibintu by'iteka bitinda, Et ces choses éternelles, c'est sauver les âmes. kandi ibyo bintu ni ugukiza ubugingo buzimira. Que cela soit la première chose de tout votre travail, Bibe ari byo bya mbere by'imirimo yanyu, de toutes vos idées y'ibitekerezo byanyu et de tous vos motifs. n'impamvu yanyu. Kugira icyo umuntu akora ngo azane ubugingo kuri Kristo bifata umwanya wa mbere. Que cela puisse prendre la première place, amener les âmes à Christ. Byaza bite? Ni mu masengesho, Viendra comment? Par la prière, usengera abatizera, priant pour les païens, ubereka Imana, uti Mana tabara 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 Mana. dire Dieu, secours, secours, secours. Bari mu mwijima wa dindiri, Ils sont dans les ténèbres profondes. tabara Mana Nyagasani, Secours, Dieu Tout-Puissant. ubabohore Mana Nyagasani mu Que madini, tu les délivres, Seigneur Dieu. ubabohore mu bintu by'isi, Délivre des choses baze immondes. kumva ijambo ryawe, Qu'ils viennent dans ta parole. baryumve baryumve baryizere, bafate Qu'ils icyemezo, viennent écouter, écouter, écouter. bafate icyemezo cyo gukiranuka, icyemezo cyo Qu'ils aient gukiranuka. la décision d'être juste. Turi bwumve undi mudamu umwe wakoze igikorwa gikomeye cyane, Écoutez la femme qui a fait une grande chose. haleluya. Amen. Igika cya 13. Paragraphe 13. Mais pour une âme de sauver dans la gloire, Ubugingo bumwe bukijijwe mu bwami, mu bwiza bw'Imana, votre nom il sera rattaché tant qu'il y aura une éternité. izina ryawe rizaba rifatanye n'ubwo bugingo igihe cyose azaba yiteka. Ku bugingo bumwe uzazana kuri Kristo, bukakira umwuka wera, nawe uzaba ufatanye nabwo Tu seras lié, iteka ryose, rattaché iteka ryose. éternellement. Iki kintu gifite agaciro C'est ça ce qui a de la valeur, kizaguherekeza ukabana na kiteka ryose. qui t'accompagnera toute l'éternité.
ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari imitungo, ntabwo ari amazu, ntabwo ari Ce imodoka, n'est pas ntabwo des ari iki. maisons, ce n'est pas de l'argent. Ibyo byose ni inyongera, nk'ukuntu Yesu yavuze muri Matayo 6:33 ngo mushake ubwami bw'Imana Tout n'ubukiranutsi ça, bwabwo, ce sont des ajouts, comme ibindi Jésus byose l'a ni dit. inyongera. Cherchant premièrement le royaume de Dieu et Ni sa justice, imigisha, et les autres choses viendront. n'imigisha y'inyongera. Ce sont des bénédictions qui viennent après. Kubona akazi, ukabona amafaranga, ukabona icyo kurya, ukabona icumbi, ni inyongera ku bugingo buzabana iteka n'Imana. Ce sont Haleluya. des bénédictions qui viennent après. Haleluya. Amen. Kuri 14 twumva icyo umuhanuzi avuga. 14. Aha hantu hakunze cyane. Ici, j'ai- Puisse chaque chrétien ici présent, buri mukristo wese uri aha ngaha puisse son cœur brûler, umutima we ugurumane ugurumane wake wake au-dedans de lui, imbere muri we, d'aller quelque part, kujya ahantu runaka dans les chemins, mu nzira, faire entrer les âmes perdues. kugira ngo yinjize ubugingo buzimira. Peu importe combien cela est infime, peu importe uko byaba byose bingana, Bingana ils peuvent entrer une âme qui pourrait faire entrer 1 million par la suite. uwo ubugingo bukijijwe ashobora kwinjiza izindi miliyoni z'ubugingo. Puisse chaque chrétien ici présent, buri mukristo wese uri aha ngaha, puisse son cœur brûler au-dedans de lui, umutima we wake ugurumane, Gurumane pour qu'il puisse aller quelque part kugira ngo ajye ahantu runaka dans les chemins, mu nzira, faire entrer les âmes perdues. kugira ngo yinjize ubugingo buzimira. Ye kwigaya, ahanga baravuze, peu importe combien cela est infime, ye kwigaya, We kwigaya. ye kwisuzugura. Ils peuvent faire entrer une âme qui pourrait en faire entrer 1 million par la suite. Yazana umuntu umwe, uwo muntu umwe bakamukoresha, akazana abantu benshi. Tugiye kubireba mu kanya gato. On va voir après maintenant Ni urugero rwiza cyane, un bon exemple. bifashe ahantu harehare. Nous avons Ni umudamu umuhanuzi avuga wakoraga akazi ko kumesa imyenda, c'est une lavaderi, femme qui akazi lessivait. akodesha ahantu hato, ahantu hato, écurie, ahantu mbese bashyiraga amafarashi, Et là on mettait des chevals. akodesha ahantu hato, Il a agashaka imyenda y'abantu akayimesa, akayitera ipasi, bakamuha amafaranga. on lui donnait de l'argent. Umudamu uciriritse Il était simple. agira gahunda yo gukorera Imana cyane muzamwo, Il a eu le poids, vraiment le fardeau de servir Dieu. abika amafaranga, Il a épargné l'argent. ashaka mbese umubwirizabutumwa, Il a cherché un prédicateur. akoresha udupapuro nk'utu ngutu, Il a utilisé des traités, des petits papiers comme ça. ashaka udupapuro nk'utu ngutu, Il a cherché detrete, des petits papiers comme ça. adutanga hose ku bagenzi batambuka, Il a donné ça à tout le monde. wari uhaye agafata agace agaterera hasi. L'un pouvait prendre, déchirer, jeter ça. Ahangaha reka mpasome. Laisse-moi lire ici. Ngo chaque fois quelqu'un a recevé, il jetait cela par terre, disant espèce de saint exalté, espèce de fanatique. Ya umuntu yakiraga iyo ntuza umwe ashobora kuyifata akayicagurwa akayijugunya hasi Agaterera hasi, ngo ni y'abasazi, fanatike, abantu bataye umutwe. abantu bataye umutwe, akadutanga, baduterera hasi, baduterera hasi. Yashatse akameza, nuko aragategura, Une table, ashaka na ban, ni intebe ndende y'imbaho. imbaho. Igihe umunsi ugeze, naho icyo gihe atanga, abona agahungu gato, un pauvre petit garçon, vêtu d'un pantalon à lambeaux, aza kubona umwana mutoya w'umusore wambaye nabi, lambeaux, ipantaro nani yacitse, pataro icitse, passa par là, anyura aho ngaho. les cheveux qui lui tombaient sur le visage, Afite imisatsi imisatsi myinshi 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 imanuka mu gahanga, imugwa mu maso.
baraganira gato ati se n'ibiki Et il dit, c'est quoi? uroganira uwo mwana avuga ati njyewe ndaza Il dit, c'est moi. njyewe ndaza Moi, je vais venir à l'église. nuko isaha igeze umubwirizabutumwa araza Après, le prédicateur est yatumiye venu. abantu benshi cyane Il a invité beaucoup de uwo gens. mudamu aricara wenyine La femme était assise seule. wenyine Seule. umubwirizabutumwa ati haleluya Le prédicateur a dit, haleluya Alléluia. arabwiriza Il a prêché, prêché, prêché. yashize umwanya Et après, wa muhungu araza cet homme est venu. wa muhungu mutaraza C'est aba jeune est venu. umuntu wa kabiri Il est devenu la deuxième araza personne. arumva Il a écouté, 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 écouté. ariko reka nsome ikintu kimwe aha ngaha Je vais lire. ce soir-là après tous les efforts qu'elle avait fournis Uwo mugoroba nyuma y'imbaraga zose yakoresheje, abivuze neza cyane nyuma y'imbaraga zose yakoresheje uwo mudamu elle était fatiguée yari ananiwe. le vieux et fidèle prédicateur vint wa mubwirizabutumwa araza yatumiye tike passa la chair et pria aza ku gicaniro nuko arasenga il chantait un cantique baririmba bombi lui et la dame we n'uwo mugore w'umudamu. elle était son auditoire niwe wari mbese iteraniro rye. yari iteraniro wenyine w'umudamu. Quelques instants après, ce petit enfant se présenta à la porte. nyuma y'akanya gatoya kakana karaza. Et les cheveux lui tombaient sur le visage. Afite imisatsi imanuka mu myinshi gahanga. cyane. Savez-vous qui c'était? muzi wari we? Ati Dwight Moody. ni wa mugabo ukomeye witwa Moody. Ce soir-là, il s'agenouilla à l'autel. uwo mugoroba aza mu gicaniro. Et après, il a été utilisé par Dieu nyuma yaje gukoreshwa n'Imana pour sauver plusieurs âmes, un million d'âmes. hanyuma yakijije ubugingo bwinshi cyane. Amazina ye Dwight Moody. yitwa Moody. Afite amazina akomeye kanandika amazina ye neza mwashakisha no kuri internet. Vous pouvez chercher même sur l'internet. Uwo mudamu ntabwo avuze izina rye. Cette dame, son nom. Ntabwo avuze izina rye. Iri ni izina rya agasore kaje konyine. Umubwirizabutumwa abwiriza abantu babiri. Il a prêché deux personnes. Uwo mudamu n'ako gasore. Cette dame. Ako gasore kaba umukozi w'Imana. Il est devenu un serviteur de Dieu. Kazana abantu benshi kuri Kristo. Il a amené beaucoup d'âmes en Christ. Urumva abo bantu bose umanitsweho n'uwo mushiki wacu n'uwo musore. C'était ubanditsweho n'uwo mushiki wacu n'uwo musore Dwight Moody. C'était seulement deux personnes, Dwight Moody et cette dame. Haleluya. Amen. Kubandika ni igika cya 16 ni kirekire, cya 17 ndetse na 18. C'est au paragraphe 17 jusqu'au 18. Ariko twahera kuri paragraphe 16. 16, 17, 18 n'ahantu harehare. Paragraphe 16. Umuhanuzi aravuga ati Le prophète dit, voyez-vous, mureba? Voyez-vous? murareba? Dites un petit mot pour Jésus. Gira icyo ubwira, vuga amagambo make kuri Yesu. Gira ikintu ubwira Yesu. Gira icyo ubwira Yesu. Muganirize. Amen. Témoignez, tanga ubuhamya. Uhamye. Chantez. Ririmba. Priez. Usenge. Cela vous reviendra un jour. Umunsi umwe uzakugarukira. Ko gusenga ikintu ubwira Imana ugatanga ubuhamya bizakugarukira nk'umutungo wacu. Un jour ça te reviendra. Nk'umutungo wacu uri mu ijuru.
C'est dans notre livre là au ciel. Souvenez-vous donc, ne Oui, soyez ok. pas négligents. Mwe kuba abanebwe batitaho, Abivuze kabiri, ne soyez pas négligents. mwe kuba batitaho, Gagnez quelques âmes à Christ. mugire ubugingo kwigarurira Kristo. Quoi que vous fassiez, gagnez les âmes. Icyo mwakora cyose mugarurire ubugingo kuri Kristo. Icyo mwakora cyose, uri mu murima, uri kubagara, uri guhinga, uri Que ça soit au gutabira, champ, que uri ça soit kwigisha, uri umunyeshuri, uri muri bisi, Dans gira le icyo monde. uvuga icy'ubuhamya, Donne un témoignage. gira icyo uvuga icy'ubuhamya. Essaie de dire quelque chose. Essaie de témoigner. Haleluya, Amen. gira icyo uvuga icy'ubuhamya. Et sois un témoin. Gagner une âme, cela durera pour l'éternité. Gagner une âme, cela durera pour l'éternité. Kugarura ubugingo muri Kristo bizagumaho iteka ryose. Mais que cela ne vous empêche pas de gagner les âmes, même si vous êtes trop Ibyo pris. bye kukubuza kwigarurira ubugingo kuri Kristo. C'est vrai. Ni ukuri Mettez les âmes en premier. ubugingo bushire mu mwanya wa mbere. Gutanga ubuhamya tubishyire ku mwanya wa mbere. Mettez cela en première place. Haleluya. Amen. Gutanga ubuhamya tubishyire ku mwanya wa mbere. Donnez le témoignage, mettez ça à la première Twe place. kugira isoni y'ubutumwa bwiza nk'ubu ngubu. N'ayez pas honte d'un tel message. Haleluya. Umushiki wacu Notre sœur, amesa akatera ipasi bakamuha amafaranga, qui était la vendière, repassa, faisant aravuga ceci. ati reka abantu batuye aha ngaha bose mbatumire. Il dit que je puisse inviter tous ces gens. Haje akana kamwe gusa, Venu seulement un seul jeune homme. ari gahunda y'Imana, Imana iragakoresha, ako kana kaba umubwirizabutumwa ukomeye. Par le programme de Dieu, cet enfant est devenu un grand prédicateur. Ni ukubera ko yuko Imana yacu rero, Avec notre Dieu, igihe cya Nowa, au temps de Noé, Itangiriro 6:6, Genèse 6:6, Imana yicuza impamvu y'iki yaremye abantu. Dieu s'est repenti de la raison pour laquelle il a créé Itangiriro les 6:6, hommes. yicuza impamvu y'iki yaremye abantu. Il s'est repenti de la raison pour laquelle il a créé le genre. Iti nzabarimbura. Il dit, je vous détruirai. Irabarimbura, hasigara abantu 8. Je vous détruirai. Ntabwo dushobotse no ku Mana, ntabwo dushobotse. Nous sommes. Mwumve aha ngaha. Écoutez, Igice cya nyuma, igice cya 4, quatrième point, dernier point. amazina y'abera abaha ubugingo bwiza azwi n'Imana iyi si itararemwa. Les noms des saints étaient écrits dans les livres de vie de l'agneau avant la fondation du monde. Ava la fondation du monde. Ayo mazina aratuzi. Imana yadukunze iyi si itararemwa, ijuru ritari twaremwa. Nous a aimés avant la fondation du monde. Twari kumwe na Yesu, On était avec Jésus. tugeze hano mu isi dusanga yuzuye ibyaha. Arrivé au monde, nous avons vu, c'était rempli de péchés. Iby'isi biraduhitamisha. Le monde nous a envahis. Igihe numvise iyi ndirimbo J'aime mvuye beaucoup hanze mu ces mahanga, Quand j'ai quitté l'étranger, narayumvise. j'ai écouté. Abantu Imana ibaha umugisha. J'ai dit que Dieu vous bénisse. Aba bantu bamenye ijambo ry'Imana Ces gens qui ont témoigné la parole de Dieu, rirabacengera mu giturage muri iyo misozi ya Masisi, là au village à Massissi. mu giturage cy'imisozi. C'était vraiment au village. Nicyo umuhanuzi yigisha aha ngaha rero, amazina y'abera yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama, isi itarabaho, Ici, le prophète dit itararemwa. Reka mwumve ibyo umuhanuzi avuga aha ngaha. écrit avant la fondation du monde. Mwumve ibyo umuhanuzi avuga ku gika cya 49, Paragraphe 49. igika cya 49. Paragraphe 49. Kandi tubashakisha, twasoma twitonze, Cherchons ça lentement. twasoma buhoro twitonze. Igika cya 49. Paragraphe 49. Tout au commencement, Mu itangiriro, quand il vit qu'il y aurait des gens qui désireraient être sauvés, yabonye abantu bazifuza gukizwa, des gens qui auraient besoin d'être sauvés,
abazifuza gukizwa, des gens qui seraient loyaux dans leur cœur, abazaba inyangamugayo mu mitima yabo, abakiranutsi mu mitima yabo, des gens qui voudraient être sauvés, ariko bisubiramo. abantu bazifuza gukizwa. Alors il dit prendre ses dispositions, Yafashe iby'ingenzi bya ngombwa iby'ingenzi ibyangombwa pour byose leur salut. kubw'agakiza kabo. C'est vrai. Ni ukuri, Sinon, ils ne seraient jamais sauvés. atari byo ntibari gukizwa. Et il sait tout de tout ce qui est parfait et imparfait, qui peut entrer au ciel et qui ne peut pas entrer au ciel. Izi byose, ibitunganye n'ibidatunganye, abazinjira mu ijuru n'abatazinjira mu ijuru. Ariko tujya ku kindi gika, murumva yuko Imana ituzi izabona bazagira inyota y'agakiza izi mitima yacu, abantu bazaba bakiranutse kuri bo, iratuzi isi itararemwa, umuntu ataravuka. Dieu nous connaît tous avant uko turi aha ngaha uyu munsi tariki 13 z'ukwezi kwa kabiri 2022, il connaissait cette date. itubona twese ari bene data n'abashiki bacu na pasteur Rwanga, abandi ba pasteur bari hariya, nanjye ndanga itureba. Il nous voyait isi itararemwa, avant que le monde soit monde. Imana izi byose bitari byaba. Connaît toutes les choses avant que cela soit. Alléluia. Amen. Dieu ne veut pas qu'aucun ne périsse. Alléluia. Amen. Mana ntifuza ko umuntu umwe arimbuka. Dieu ne veut qu'aucun ne périsse. Imana ntifuza ko hagira umuntu urimbuka. Imana ntiyifuza, ntishaka yuko hagira n'umuntu n'umwe urimbuka. Amen. Amen. Ntabwo ibyifuza. Il ne veut pas. Reka twumve. Ntabwo ibyifuza ko hagira Comprenons. n'umwe urimbuka. Attendons. Ce n'est pas cela sa volonté. Sio ubushake bwayo. Il est infini. Ntiyagira iherezo. Il sait qui va périr et qui ne va pas périr. Izi neza uzarimbuka n'utazarimbuka. Alléluia. Amen. Mbere yuko tuvuka izi uzarimbuka n'undi utazarimbuka. Avant même que tu sois né, si tu seras perdu ou sauvé. Bituzi mbere yo kubaho kwacu. Il nous connaît même avant notre Aho naissance. uzaca hariho hose mutuzigizage n'iki Là où tu n'iki. passeras tout. Urokoka ibintu byinshi cyane. Et avoir beaucoup de choses. Ibyo byose urabizi kandi bifitemo uruhare. Il connaît tout et il est l'auteur de ça. Il sait qui va périr et qui ne va pas périr. Izi uzarimbuka n'utazarimbuka. Par conséquent, vous pouvez être sûr, Niyo mpamvu mugomba kuba mwamirizwa. si vous avez reçu Dieu Niba mwarakiriye Imana et que vous êtes rempli du Saint-Esprit, ko mwarujuje umwuka wera, vous êtes ancré jusqu'à la destination éternelle. ko mwinjiye mu iteka ryose, mu nzira ibaganisha mu iteka ryose, Parfaitement. mu buryo butunganye. Vous voyez, il connaît les choses d'avance. Imenya ibintu bitarabaho. Alléluia. Imana izi uzarimbuka n'uzakizwa. Amen. Iratuzi twese. Ariko yifuza yuko twese dukizwa. Amen. Tukayinanira. Amen. Baba bariyanga. Les gens ne s'aiment pas. Bariyanga. Les gens ne s'aiment pas. Les gens ne s'aiment pas. Et même. Et même. Njye ndiyanga kana kiyanga ukanga icyiza ukanga agakiza ugakora ikibi ku bwende. Et ils refusent vraiment volontairement. No guhuguye ukanga. Et même celui qui t'exhorte, tu refuses. Twumve igika gikurikiraho n'igika cya 53 mwandike. 53, écrivez. Si vous êtes un chrétien, Niba uri umukristo, si vous êtes vraiment un enfant de Dieu, niba uri umwana w'Imana w'ukuri, la Bible nous dit, Bibiliya atubwira, elle dit que vos noms ont été écrits dans le livre de vie de l'agneau avant la fondation du monde. Bibiliya itubwira neza ko amazina yacu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo
y'umwana w'intama mbere y'uko isi ibaho. amazina yacu abera yanditswe muri icyo gitabo kugeza ku wa nyuma, ariko ubu ngubu rero ni ukubishyira mu bikorwa. Maintenant, on met ça en pratique. ayo mazina twebwe ntabwo tuyazi, Nous, on ne connaît pas ces noms. niyo mpamvu rero C'est pourquoi tubwiriza on prêche, ngo abantu bumve ubutumwa bwiza. que les gens écoutent la bonne nouvelle. Niba koko nani uwo muntu afite iyo mbuto y'Imana, Celui qui a cette semence de Dieu, afite iyo nyota y'Imana, qui a la soif de Dieu, la profondeur appelle la profondeur, uburebure bahamagara ubundi burebure, uburebure bahamagara mbese ubundi burebure. la profondeur appelle la profondeur. Muri Yohana igice cya 4, Jean chapitre 4, icyo gice cyose dans tous ces chapitres, umusamariyakazi la femme samaritaine, bazi yuko afite imibereho igayitse. elle avait une mauvaise vie. Abagabo 5, afite wa gatandatu, utanu Il umugabo we, avait déjà 5 maris. Et ariko afite imbuto y'Imana muri we. il avait quelque chose, la semence Igihe de ahuye na Dieu. Yesu Kristo, igihe ahuye na Yesu Kristo, Quand il a rencontré Jésus-Christ, ari wenyine nawe, étant seul avec lui, yabwiye abandi bana ngo bagende bashake ibyo guhaha, et quand il a envoyé les autres pour aller chercher la nourriture, asigara wenyine aho ngaho, il est resté seul là. amuzi ko agiye kuza, Et on savait qu'il allait venir. amuzi ko agiye kuza. Sachant qu'il va revenir, Uwo mudamu araza, cette femme est venue baganira akanya gato amusaba amazi. et demanda de l'eau. Umudamu yanga aravuga ati, mwebwe abayuda se natwe abasamariya Il dit, biti? nous, les Juifs avec les Samaritains, Undi ati nyamara ati ngiye naguha amazi y'ubugingo bwawe. Ati naguha amazi je y'ubugingo. peux te donner de l'eau pour ton âme. Amubaza ibyerekeye abagabo be. Il a demandé en rapport avec ses maris. Yesu amubwira yuko afite abagabo byose arabimubwira. Jésus lui a tout dit. Uwo mudamu aravuga ati ko twumvise yuko uzamya ibyo bintu, ubwo buzima bwacu ari Mesiya, uri we. Yesu aramubwira ati ndiwe. Amen. Il a dit, on avait Bwa attendu burebure que buhura n'ubundi burebure ngo wa. cette profondeur s'est rencontrée avec la profondeur. Arirukanka vuba vuba. Il a couru. Arirukanka vuba vuba. Elle a couru Nko ku vite, munsi wa Pentekote. comme le jour de la Pentecôte. Aragenda aratabaza ati muze murebe Mesiya, muze Il dit, murebe Mesiya. venez voir. Aratabaza abantu baraza. Les gens sont venus. Binginga Yesu amarayo iminsi 3 yose. Et ils ont été avec Bene wabo benshi barakizwa. beaucoup de ce peuple. Musome icyo gice cyose cya Yohana igice cya 4, ni igice kirekire cyane. Et c'est un long chapitre. Barakizwa. Ils étaient sauvés. Impamvu niki Pourquoi? ubwo burebure bwari muri we, Cette ariko profondeur ari qui mu était buzima en elle. bwo hanze ahura n'ijambo, A rencontré la parole. ahura n'ijambo. A rencontré la parole. Yahuye n'ijambo rero ubwo burebure burafatana, arirukanka. Profondeur a rencontré la parole. Natwe nuko rero iyo umwana w'Imana aje aha ngaha Si un enfant de Dieu vient ici, ashaka agakiza nyakuri arakabona. s'il cherche vraiment le vrai salut, il va le trouver. Haleluya. Amen. Turi hafi gusoza. On est sur le point de terminer. Igika cya 4, Le chapitre, quatrième point. ingingo ya 4. Katukire kwika cya 55 tugisozereho. Et ce matin, Muri iki gitondo, le Saint-Esprit, Umwuka wera, igika cya 55. paragraphe 55. Et ce matin, Muri iki gitondo, le Saint-Esprit, Umwuka wera, par la parole, binyure mu ijambo, vous apporte la bonne nouvelle. abahaye ubutumwa bwiza, Vous apporte la bonne nouvelle, abahaye ubutumwa bwiza, selon laquelle, avant la fondation du monde, yuko Imana itararema isi, Dieu a écrit votre nom dans le livre de vie de l'agneau. ko Imana yanditse amazina yanyu mu gitabo cy'umwana w'intama, Muri iki mu gitabo gitondo, cy'ubugingo cy'umwana w'intama. muri iki gitondo umwuka wera anyure mu ijambo abazaniye ubutumwa bwiza bwo kubabwira yuko mbere yuko isi Imana mbese
yaremye isi. Imana yanditse izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo bw'umwana w'intama isi itararemwa. Avant la fondation du monde. Tous les démons de l'enfer Amadaimoni yose y'ikuzimu. ne peuvent pas l'effacer de là. Amadaimoni yose y'ikuzimu ntashobora kusiba. Abadayimoni bose ntacyo babikoraho, Ils ne peuvent rien faire. ntibabisiba. Ntashobora gusiba. Dieu l'a écrit et l'a prononcé. Imana yabyanditse kandi yabyatuye. Cela arrivera aussi certainement que Dieu l'a écrit avant la fondation du monde. Amen. Ibyo bizabaho neza nk'uko Imana yabivuze kera isi itarabaho. Amina. Amina. Ati ngiye nkuru nziza nuko izina ryawe mwene data pasiteri, mwene data pasiteri, mwene data mushiki wanjye, bashiki banjye nanjye na bene data, amazina ari mu gitabo cy'umwana w'intama mbere yuko iyi si itararemwa. Imana izi ibintu byose mbere. Les noms de mon frère, de ma sœur, de celui-là, de celui-ci ont été écrits avant la fondation du monde. Twisuzume koko ngo tujye muri iyo gahunda y'Imana yo gushaka ubugingo buzabana iteka nayo. Examinons-nous pour voir si nous sommes dans la volonté de Dieu pour accomplir sa volonté. Dutere intambwe yindi ngo dufashe bene data na bashiki bacu batari bagera kuri urwo rwego rw'imyizerere. Faisons tout l'effort pour aider ceux qui n'ont pas encore atteint ce niveau. Dutere iyo ntambwe ngo dushakishe abandi bari mu mwijima wa dindiri. Faisons encore notre étape pour aller chercher ceux qui sont dans les ténèbres profondes. Banza kumva gusa imigani ahangaha nk'uko Yesu yabivuze muri Matayo 15 kuva ku murongo wa 6. Reka mbasome Yesu ababwira. Dans Matthieu 15, Christ a dit, Mwumve uko Yesu avuga ati mutakaza umwanya w'ubusa, ati nuko ijambo ry'Imana mwarihinduye ubusa ngo mukomeze imigenzo yanyu mwandyajyamwe. Yesaya yahanuye ibyanyu neza ati ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo imbakure, bansengera ubusa. Amen. Bansengera ubusa. C'est avant qu'il m'honore. Vous annulez ainsi la parole de Dieu au profit de votre tradition. Hypocrite, Esaïe a bien prophétisé sur vous, quand il a dit, ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. C'est en vain qu'il m'honore. Alléluia. Amen. Ati bansengera ubusa. Ils m'honorent en vain. Bagendera mu mihango yabo. Ils vont marcher dans les traditions. Bagendera muri gahunda y'amadini. Ils vont dans les programmes Kandi hari dénominationnels. gahunda yanjye. Alors que j'ai mon propre programme. Kuva ku munsi wa Pentecote hari gahunda yanjye. Depuis la Pentecôte, j'ai mon programme. Ibihe birindwi by'itorero buri gihe cyayo, buri gihe mbese gifite nani gahunda yacyo Chaque n'ubutumwa fois, bwacyo. l'Église a son programme. Ati bansengera ubusa. Il m'honore en vain. Hari icyigisho cyiza cyane gukorera Imana hanze yo gushaka kwayo. Il y a un bon sujet, rendre service à Dieu en dehors de sa volonté. Ndetse abandi ugasanga nta kintu bazi, bafata iminsi 40 bakiyiriza, abandi Les bagapfukama ku misumari, bapfukama ku 40 misumari. La mortification, kwibabaza kubera ibyaha by'abandi. Et mortification, mbese kwibabaza kubw'ibyaha by'abandi. Nta hantu wabisanga mu ijambo ry'Imana. Vous ne pouvez pas voir ça dans Ibyo ni la bya parole Yesu de Dieu. Kristo wababaye kubera ibyaha byacu. C'est seulement Jésus qui a souffert pour nos péchés. Nta hantu badusaba ngo twibabaze kubera ibyaha by'abandi. Il n'y a aucune écriture qui dit que Ni quelqu'un Yesu va Kristo souffrir wafashe pour ibyaha les byacu péchés de waduhe l'autre. mbese ubukiranutsi bwe ngo dukore echange. Echange ni iki? Ngo tumere
nka Yesu Kristo nawe amere nkatwe afate ibyaha byacu adupfira ku musaraba ngo tukize ibyaha kandi aducungure. Nta wundi ufite ubwo burenganzira ngo yibabaze kubera ibyaha by'abandi. Il n'y a personne qui a droit de souffrir pour l'autre à cause de ses péchés. Il n'y a que Jésus. Ni Yesu Kristo wenyine. C'est Jésus-Christ seul. Nabamenyesha yuko igihe cyo mu kwezi kwa kane hari ahandi bashaka imisaraba bagafata abantu b'abasore bakababamba. Bakabica koko bakababamba. Dans d'autres pays, ils prennent des gens, ils les font souffrir et ils vont se crucifier. Aho ni hanze yo gushaka kw'Imana. Ils sont en dehors de la volonté de Dieu. Bene data bashiki banje rero, Mes frères et sœurs, alors, twumvise yuko ikintu cy'agaciro ce qui est de la valeur, ari ubugingo buzabana iteka n'Imana. c'est chercher la vie éternelle avec Dieu. Mbuharanire, Que nous faisons tous nos efforts. ubuharanire nawe Toi aussi fais ton effort. agakiza nako umuntu ku giti cye. Que chacun de son côté, Igihe uzabugira quand tu vas recevoir, uzabonye imbaraga tu auras la zo force gutsinda umwanzi Satani de vaincre le diable et Satan n'imbaraga zo gutanga ubuhamya et de donner le témoignage nk'umuntu wakijijwe. pour quelqu'un qui sera sauvé. Imbaraga ebyiri ku Des giti cyawe puissances. zo gutsinda umwanzi Satani, Pour toi, vaincre Satan ku giti kindi cyo gutanga ubuhamya ufite izo mbaraga z'umwuka wera ukuri. et donner le témoignage par le Saint-Esprit. Icyo kintu cyo kintu gifite agaciro kurusha ibindi bintu bindi byose. C'est ça qui a de la valeur plus que tout autre chose. Amafaranga arasigara, Imana iradusara amafaranga asigara, imitungo L'argent, igasigara, les gens restent, tout reste. ariko icyo kintu waharaniye Ce que tu as combattu là, uba ufite inyungu ebyiri zikomeye. ça a des intérêts. Ufite inyungu ebyiri zikomeye. Il y a des intérêts dans cela. Inyungu ya mbere Premier intérêt, ni ukwiteganyiriza ejo hazaza hamwe n'Imana yawe. c'est prévoir là où tu seras avec ton Dieu. Kwiteganyiriza ejo hazaza hamwe n'Imana yawe, C'est déjà préparer là où tu seras avec ton Dieu. kandi ahangaha kuri Yesu ukagira ubuzima bwawe umutimanama utagukira urubanza ku kantu ako ari ko kose. Et en vivant une vie où tu n'as aucune condamnation. Ukagira imibanire myiza, ukagira imibanire myiza n'Imana yawe, Tu as une bonne communion avec Dieu, une bonne relation avec Dieu imibanire myiza nawe wenyine, et toi-même, umutimanama wawe utagukira urubanza, ta conscience qui ne te condamne pas imibanire myiza n'undi uwo ari we wese. et une bonne relation avec une autre aussi. Akavuga ati uriya mushiki wacu nta kintu umuntu yamushinja na gito. Et on peut dire, je ne condamne pas mon frère, Uriya je ne mwene condamne pas ma data, uriya sœur. mwene data nta kintu umuntu yamushinja na gito. Là où tu vas dire, je ne condamne pas ma sœur, je ne condamne pas mon frère. Nubwo ntumvikana nawe, nubwo nagira nte, ariko ni njyewe biturukaho. Et le problème, c'est moi. Ukagira ubuzima bugaragaza ko ufite Kristo muri wowe, Tu auras une vie qui montre que tu as Christ en toi-même. ushingiye ku ijambo rya Kristo, Avec un fondement sur la parole ukagira de Dieu, ubuzima bwa Kristo, la vie de Christ, ukagira wa mutima wa Kristo nk'uko tubisoma mu Bafilipo igice cya 2 umurongo wa 5, ngo tugire wa ayant le mutima cœur wari de muri Christ, Kristo, ngo tugire wa mutima wari muri que Kristo. nous ayons le cœur là de Christ, Wumva yuko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga z'intsinzi ya buri gihe, que nous sommes secourus par Christ qui nous donne la force, uduha imbaraga z'intsinzi ya buri qui gihe. nous donne la force de victoire. Haleluya. Amen. Kumva icyo kintu cy'agaciro rero kuri twebwe ngo tukijyane Écoutant ces no ku bandi, choses de valeur pour nous, kandi kumva yuko Imana yamenye abo bantu mbere yuko itararema isi, et sachant que Dieu connaissait ces gens avant même qu'il n'ait créé ce monde, twari mu Mana. on était en Dieu. Niba Imana ari urutare rumeze rutya, Dieu, twari umungumu twese mu Mana. Abo bantu bazakira agakiza twari tumeze dutya. nous étions comme ça. Twari En mu Dieu. Mana. On était en Dieu. Bamwe bakavuka igihe cyabo, iki gice kikavuka igihe cyabo, Il y a ceux qui sont nés à leur époque, abandi bakavuka igihe cyabo, les autres sont bakavuka nés à igihe leur cyabo, époque, abandi bakavuka igihe cyabo, d'autres dans leur époque. bityo bityo Comme twari ça, mu Mana. ils étaient en Dieu. Des attributs de Dieu, les attributs, twari urugingo rw'Imana, Bwari- utugingo duto, Abagize ibitekerezo by'Imana. twari mu Mana ituzi neza. On était en Dieu. Abandi bandi rero Les autres, twasomye yuko Imana ntawe ushaka yuko umuntu arimbuka, on a lu que Dieu ne veut
pas ariko que bakuzanira personne ukuri nk'abakitsi ne baje uyu soit munsi perdu. bakumva ibi bintu abakitsi baje uyu munsi bakumva Les visiteurs ubutumwa qui sont venus écouter le message, hari ibice bibiri zavuga ati ubutumwa ati n'ibikabyo ils vont dire que ce sont des exagérations. n'imyumvire ye Ils disent iyo nta nyota qu'ils y'agakiza n'ont afite pas la soif du salut. nta nyota y'agakiza na ntoya afite Il n'a pas cette soif icyo du wakora icyo salut. ari cyo cyose ntabwo yakwizera Et à tout ce que tu peux dire, ari mu il ne bwami croit. bwa satani Il est dans le royaume de Satan. ni imbata ya satani mu bintu byinshi Il est esclave de Satan dans beaucoup de choses. imbata ya satani kabisa ya kweli kweli Et vraiment esclave de Satan. none se yagira ati ari mu bwami bwa satani ni imbata ya satani Il y a l'esclave de Satan. azarimbuka na satani Il sera détruit avec Satan. haleluya Amen. ikintu cy'agaciro ubugingo buzabana iteka n'imana Et ce qui est important, c'est cette âme. tubuharanire Et tubugeze no ku bandi faisons bantu tout bandi l'effort et donnons ça aussi aux autres. reka dushimire umwami wacu yesu kirisito Remercions notre Seigneur Jésus-Christ. duhaguruke mbere yo gusenga turirimba indirimbo 210 ingabo za yesu ingabo za yesu ingabo za yesu ingabo za yesu ingabo za yesu